Twatangiye. Arisa, niko madamu. Ese bimeze gute? Umwana se yabaye? Niko, bébé, mzuri wanjye. Jabuze ko inzara imwishe koko. Bya byara se byagiye ariko inzara, reba izuba ukuntu rimeze. Aho nanjye ndumva inzara inyishe. Ese ubu nta n'ahantu wavana utubuto tw'ibishyimbo ugashyira ku nkono, umuntu akareba ko yakwiga? Rebera nk'iki nacyo cyabyariye hano. Cyabyariye hano. Ubu se umugabo wacu ari he? Ari nibyo ngira nkumva. None se niko, ubu ngubu wowe uri hano mare? Ubu se nzabyara nawe ubyare, ari jye nawe n'undi mugabo hano muri niko, ubu wowe iki cyaha cyawe cyo urakibwira? Nese ubu wagira ngo mbigenze ute? Nawe ntareba ibintu bya hano mu rugo, arareba Mama, inzara mubwire. imwishe, nawe akajya kwenda abandi bana. Ubu wowe urabona nzagutunga wowe n'umwana wawe n'umugabo wawe nkabushwa? Ubu uretse umugabo wawe wacu azaharira, ubu uzahana umugabo wawe? Mumbarize niba azi umugabo. Bakivuge se? Ubu se arabona? Gutenda wa mukobwa we. Mumbarize. Mwana wiceceke. Ubuse byabyawe ntibirava kwigura abantu mu birangije. Mwiriwe. Saba bakomuri. Ikiro cyo kiraza kigise usuzanye ngo uvuye kwiga. Ubu amafaranga umuntu yaguzemo bino bikwiye ngo murajya kwiga, ntabwo umuntu yagahayishijemo mirongo y'ibishyimbo, ariko umuntu akareba. Ubu se ugiye kurya iki? Papa, umuntu wareba kwiga. Ubu se urarya iki ko kwiga ngasubira ujye kurya? Ubwo ujuriye. Waranyishyuriye? Nta biryo muri busabe ko bureba. Wanze kunyishyurira nawe ngo ndagire si wagira. Ninde yakuguriye aya makayi? Ni wowe. Iyi myenda ninde wayikuguriye? Ni wowe. None ikintu ushaka ni iki? Nawe kurya. Uruvuga reka, ubwo nawe soro ufite ngo kurya, ubu se njye nariye? Reba nka murumuna wanjye ukuntu umupira umusazi. Uragapfa amapira. Ubu se umupira aguze ko nageze mu wa mbere, nako ni mu wa karindwi, ipantaro yanjye imeze hano hariyo ikintu kiba. Ufite imico mibi. Ndetse bibi gute? Oya, nimugende mujya gushaka ahandi muvane ibiryo. Ntabwo wareka kwiga. Kubereka aho yagenze yitwa n'inzara, ajya kwiba ziriya mugano zo kwa Nuza. Ngo wasore bujye nkuzura. Ngo kwa Gapizi bafite voka. Ah, yazanakomeye. Arararara. Ngiye kwicwa n'inzara, hano harimo voka. Kanze nkwereke ko nyiratugufi mu yadufata. Ubwo arimo araza amureba atavuga. Ndamufashe, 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 ndamufashe! Unyibiye voka, ndagufashe voka zanjye. Voka zanjye uzimazemo, ndakujyana. Voka zanjye uzimazemo, ndakujyana rwose. Mufashe, mufashe, ndamufashe, ndamujyanye, ndagufashe, nagucika, nagucika, ntago wancikanye. Ndagufashe, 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 ndagufashe! Aranyibiye avoka, njya mumufashe, mumufate rwose. Wa muranyibiye avoka ari hehe? Anyibiye avoka, byanyibiye avoka. Umuntu uri kuvuga ninde? Ni umuhungu wawe unyibiye avoka. Nikuze shora wasaze. Anyibiye avoka, ubwo naze, naze, naze. Anyibiye avoka, anyibiye avoka, anyibiye avoka, njye ntabwo nabyemera. Muhungu wowe, ikiza kibaye iki ko muri akari kiza? Umuhungu wanyibiye avoka, ntabwo nabyemera. Arazijyanye, arazijyanye. Gake nawe, uyu mwana urabona yacu. Avoka zanjye ntabwo nabyemera gukomeza kubaho n'ababyeyi bawe. Simvuye ku ishuri none. Niko barimo kuzajya. Ndagufashe, ndagufashe! Mvuye ku ishuri. Uyu mwana yayivoka. Mbonye aza mu kanya rwose uzanye amakayi, nta voka mubonanye. None wowe urukijeho. Jewe ndamufashe, ndamwirukankana, aransiga neza. Njye murandihira avoka nimwanga Ubu tujya. igisambo nkawe, urabona umuhungu yanjye yagusiga? Bari kumbeshyira nabo. Jewe ntabwo mbyemera. Ahubwo ni wowe ugisambo. Murampa amafaranga. Ni wowe. Murampa amafaranga n'umutima, ntabwo mbyemera. Amafaranga, reka nze nkwereke. Urashaka amafaranga? Yahaye cyo ngaho ngo. Yuko se sha, urashaka amafaranga? Arangiza, arangiza, arangiza! Kubite papa, iki cyana urabona kibyivuka nonaha turakirengera. Ni kubundi buriya wowe uzi ibyo gute? Wowe ubu ngubu ureba ubuzima tubaye. Ako ntacyo burazaturengeye. Zaturengeye. Wabonye Mwana wanjye, mama wawe bigenda yariye neza imivoka itatu. batazagukubita. Ujye ugenda neza bitazakubita mwana wanjye. Oya, ajya agenda neza. Bite cyo? Makuru gasore. Urabona ko radiyo turi kuvuga umuziki. Ushaka kukagurisha? Ukuntu ufite akana gashaka radiyo, ukuntu ufite akana gashaka radiyo. Ajya ajya ajya. Ndaguha angahe? Nuko sha. Nenda natomboye mfite akana gashaka radiyo, mfite akana gashaka radiyo. Ni nzima iravuga byose. Sha, ibi ni ibisubizo. Ibi ni ibisubizo pe. Niko. Iyi radiyo ni inyikeneye, iyi radiyo ni inyikeneye. Umwana se si uwagera Ni cyangwa nizawukora mu bwoko. Niko. Aka kana se ngo mubimeze gute muri kugura ibi? Kuko nuko kukanza niyo radiyo yo kugura se kaza. Niko se sha, iyi radiyo wayivanye he? Aka kana ni akanjye. Ntabwo wawe. Wayibahaye ariko wayibahaye. Radiyo ntabwo ari iyawe. Ni iyanjye. Iyi radiyo si yo mu rugo. Wibyo radiyo. Ariko Wibyo radiyo. mwana yanjye ndapfuye. Wibyo radiyo yo mu rugo. Aka kana ngo uzagashobora gatangiye kwiba kangana utya. Uzagashobora utangiye kwiba mwa. Ubu se ugiye kuganga. Kanyetse 500. Iyi radiyo yaraguze 5000. Siningiye kuyabaha se wowe. Ndapfushije bagenzi. Ko numva ngo abana bawe bari kubasiranzwa ibi ariko nari nabyibajijeho. Niba radiyo 500. Ntukanukira. Kuko atari uwa Ubu mbere nimba winjira. yabye agatwara akaradiyo kamwe, ni ukuvuga ngo agabwe yiba arayoba. Ariko se mwana Mujyana ibintu byanyu. wacu dutaye nawe uzambe. Mwitomboreye mujyana ibintu byanyu, mujyana ibintu byanyu. Madamu wanjye meze bite? Abareba ko kubyara umwana umwe ari byiza. Kana kacu urakabona rwose. Ni agasirimu pe, ni agasirimu ni ukuri kw'Imana. Hari nka ba bandi njya kumva ngo kwa Jimmy ngo bibye, ngo abana ba Fred ngo baribye. Uzo bana bibi, uzi ko mu kanya maze mbabwire, mu kanya gato nk'iminota 3 isize. Uzi ko umuhungu witwa Jimmy anzaniye radiyo ngo 500. Ngiye kubona mbona se ari kwiruka, ari kwiruka, ari kwiruka. Nyine ibiki ngo umwana ngo ni radiyo yanjye ngo yarekugurishije. Ese ni kariya kana kibye radiyo. Niko kayihitanye, niko kayihitanye. Siningiye kuyikugurira se ubwo ningiye kuyikugurira. Mwana wawe. Ntukiba mwana, ntukiba. Ibintu byose dufite ni ibyawe, ni wowe dufite wenyine, ibintu byose bigize iki? Ni ibyawe. Utazaba nka bariya abana batagira n'uko uvuga nabi. Sibyo? Madamu, kiriya ni ikintu cyiza, ni ikintu kizima pe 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 pe. Nta handi wagikura. Ujye urahita ufunga mwana. Niko se ubu ngubu madamu izo nama ugiye Kuko duhamagaye inama none iravuga kukira. Wasanga ari ba bana ba Jimmy bibye ubundi bagiye kuvuga. Ibaze nk'ubu bavuze umwana wanjye Ndabizi, yibye, aribyo ndabizi. Abana ngo ni abajura. Iyo umuntu bangurishije radiyo ise ntiyatanga. Gusa nahita mpavuga Twigishe mu kurinda Wakiruka se. Ngo navuga ngo barazi. twarabyaye. Bashaka ko turigana urubyaro niko mbyumva buriya. Njya ndi kubona ari ubujura bwo kwa. Reka dutegereze turebe ariko. Buriya bujura, buriya bujura. Buriya bujura bwa bari abana. Namba babungiye Reka dute ndabona mudugudu. Tutaraje mu cyiciro. Duceceke ndabona mudugudu. Wasanga abonye bagafata umujura. Abana ariko yibera mu kabari. Mwaramutse, mwaramutse. Komere mudugudu. Yego yego. Ndabona mwitabiriye. Ntabwo twagize. Twaje pe. Mbaje kubasuhuza. Ndabona nakerewe cyane ariko ndabasaba imbabazi. Nta kibazo rwose. Ikintu tugiye kuganiraho rero ni icy'abantu babyaye abana bakaba harimo n'abajura. Gusa mata sinakubwiraga. Ni bya bindi twavugaga, ni bya bindi. Agente nigende. Urarashaka ijambo nahaguruke atange. Murakoze bwana muyobozi. Icyo nindi kuvuga uko icyo kintu wari uvuze. Ubujura buri guterwa n'abantu babyaye abana ntibashobore kubarera pe. Ni inzara bari, ni abana babyaye abana benshi babura ibyo kubaha none nibo bari kujya kwiba. Njye ndi kubona aricyo kibazo. Kuko hari umuryango hariya kwa Jimmy, hari umuryango uriya abana babo iyo mu cyumweru bafatwamo 3. Njye ndi kubona kandi afite abana barenga 8. Nicyo kibazo njye ndi kubibonamo. Murakoze bwana muyobozi. Urakoze. Nawe muyobozi rwose hatureka tugire icyo tuvuga. Abana barananirana kandi namwe murabibona. Rero turabarinda ukabona azanye nk'akaradiyo. Nose ubu natwe ko batwiba tubigire gute? Uriya mugabo aravuze ati babya abana benshi. Ngaho nimudufashe. Ikibazo dufite ahubwo natwe mwadufashe. Ni abana mufite biga. Muyobozi barahari. Bose niko biga cyangwa harimo n'abatiga? Nyine usibye utwana turindwi twonyine tutiga, ariko abandi bose bariga. Ubwo se wabafata tukabajyana ku ishuri bakajya barira ku kigo, hari ikibazo? Hari ikibazo se mugiye mubishyurira, muyobozi? Nta kibazo, ndaza kubikurikirana. Mwaba mukoze. Twagiye. Akinnye nitwa Gakizi. Kora subscribe Umurera Comedy. Ni njyewe Jimmy Edward, kora subscribe ku Murera Comedy. Ninjye Gore, kora subscribe ku Murera Comedy. Inge Mariti, tukaba twabasabaga gukora subscribe ku Murera Comedy.